agiye kutuzindirimba ngo cyanjye mbikubwiye ndirimo ubutumwa n'indirimbo za yewe ndashije ndagiye biranunguye uyu mwana izindirimbo kuna bazizi eh ndani twigenderera atanze duha ba people hariya bahereza kandi duhereza kandi inyarwanda noneho umwana ana bafite ibintu agomba kubereka ukabimenya kandi neza cyane kuri gahunda dufite hari indirimbo zingahe asigaye zingahe ntago haruhadanye oya muretse ndatubwirize isigaye asigaye zingahe idirano yayiteguye ntago dupfa guhunga so nta kibazo izi sigaye zose reka tube tugiye muri ubu buryo sasa nari ngiye kukubaza nti Dani ibi bintu byo gucuranga iyi gitari byaje rya gucuranga gusa byaje mfite imyaka 4 imyaka 4 wafataga gitari wafataga narafataga wari uyifite se wari uyifite cyangwa wakoreshaga ubundi buryo atari ingiri ntabwo ari ingiri ubundi natangiraga kuri iriya nyine yo kwigiraho inzozi ndi bigiraho hari umuntu se washaka kuyikwigisha wari ufite gahunda yo kukwigisha gitari kugira ngo ubu ugeze ahangaha ubundi kwanza ufite imyaka ingahe mfite imyaka 10 ubu umaze imyaka 6 yego hafi kugera 11 cyane imyaka 7 ucuranga gitari ninde wakwigishaga se cyangwa hari uwakwigishije byaje ngo niwe wigishije amenye ute gucuranga gitari no kuririmba indirimbo nk'izi ubundi nabirebeye kuri papa papa ntaracuranga papa urumva bazaga kumwigisha nanjye mwicara aho ngaho nyine nyiri umupeti kigana na papa ntabwo nyiri umupeti ubundi warakuze dani nyiri umupeti cyane nyine cyane hanyuma dani ariko natoranakuze ntibakajyana kujya kuri umupeti ngo byemere ubuzima dani ku ishuri ubuzima ubayemo nk'umwana w'umusitari buba bumeze gute ntabwo uhura n'imbogamizi kuba wenda bakuzi ukaba ujya ku ishuri mbese tusangizemo muri makeya ubuzima bwawe bwo ku ishuri kuba uri umusitari uri umwana mutoya ubuzima bwanjye nyine ni neza uriga bisanzwe ndiga bisanzwe nta kibazo nabyo tugera ku ishuri se n'abandi bantu babona uzi gucuranga nabo ngo babishake wenda nawe w'amashuri barabishaka gusa abana be batazareka ishuri cyangwa bakaba bababaswa oya bakwishinze oya ese ndi umuswa ubaye kangahe ubaye kangahe ubaye ukuzi gucuranga gitari ntabwo bari amabirori ariko ntabwo uri umuswa iyo nawe nabivuze bakakwishinga kuko uzi gucuranga bagashobora kujya kubyiga kandi wari utanabishoboye oya icyo cyo ntigishobora hanyuma mu rugo se bo bagufasha iki kugira ngo iyi mpano yawe ikomeze gukura no kwaguka muri rusange ni ukuntu umwanya nyine nkabikora iyo ubonye ababyeyi bawe bashyigikiye kariyeri yawe uba wumva ute nk'aho kandi uri umwana mba numva nishimye nyine oke nonese dani izi ndirimbo numvise zahabwa impundu numvise indirimbo za karanyuze wazimenye ryari zo wazumvise ryari wazumvise wazifashe
nazumvishe kuri telefone. Ugiye tuyifata? Ukatuyifata se? Oya nagara ku kanya nyine ariko nyine ukugenda ubyumva arakajwa mugenda ufata. Nagasoyiro rakaze kujya sukari wahikubise kaze. Kujya sukari wahikubise neza cyane. Ubuze icyo bivuze iyo uri muraririmba. Oya. Ariko ubuyumva nyine. Banyo ari ko nabwo nzinyi namagambi cyavuze eh hanyuma sindirimbo zawe zose zijya hanze ryari cyangwa n'ubundi ziba ndazira no hanze ebyiri ziri hanze mhm magira n'izindi narasohora ngaho dukurikire imwe yawe yawe cyane ushobora nazira ibyo zose niba ziri ku gapapuro niba zari ziri Zakomeza kubaha Imana kubw'urukundo rwayo